Turi mu Nzove ku kibuga cya Rayon Sport aho ikorera imyitozo ni imyitozo yari ya nyuma ndavuga yari ya nyuma kubera ko umutoza twari twatumuye nk'itangazamakuru ariko ku munota wa nyuma ntiba bihindutse sinzi ukuntu bihindutse yabana dusohora te bisa tutareba inyuma ubwo rero nuko nguko bigenze imyitozo ya nyuma bitegura umukino ukomeye cyane Classico y'u Rwanda ku munsi wese bazakiramo ikipe ya APR FC kugeza ubu ngubu iri kubarusha amanota 10 ikipe y'Ingabo ifite amanota 55 mu gihe Rayon Sport ifite 45 ni ikinyuranyo cy'amanota 10 abantu baribaza se aragumamo 10 cyangwa se ashobora kuba 13 mu gihe yaba itsinzwe nk'intore rero tugomba kwishakira inzira hano ndi kumwe na mugenzi wanjye bamwita Ishimwe Olivier Ba n'umunyamakuru wa Inyarwanda niwe tugiye kuganiraho gato yatwumva uburyo ku busesenguzi bwe kuri uyu mukino utegerejwe ku munsi wejo kuwa gatandatu Olivier Ba tubahaye ikazi kuri iki ya mwakoze cyane umeze neza se kugiye ni mu rugo cyane kabisa ku masaha yawe hanyuma umutoza Julien Mete yari yadutumiye ndavuga ubwo mwitangazamakuru ariko ku munota wa nyuma imyitozo yanakerereho n'isaha irenga ku munota wanye wagati natangaza makuru nshaka kandi ibintu byahindutse wende muri rusange wowe duhereye aho ngaho ni ibintu wakiriye ya navuga ko ni ibintu bitunguranye par rapport y'ukuntu wenda kuva yahagira cyangwa se gahunda wenda ikipe ya Rayon Sport yari yatangiranye wenda kujya bakoresha press conference ya mbere ya match twari tumaze kubimenyera tukaza bakadu access kuri kubashinyi ku mutoza wenda n'umuvugizi cyase n'abafana bari hafa twababaza kuri ubu ngure bisa nkaho byatandukanye avuga ko twatangiye tubona ibintu ari open abantu turi abanyamakuru tujya ku kibuga hasi twegera abakinnyi ariko nyine imyitozo yo kugira ngo itangire umutoza atinda kuza wenda banatangira batuvanayo wenda kujya gukoresha imyitozo tuzi ko nibura imyitozo iri bube then tugafata interview yaba abinyiza abo twifuza nk'abanyamakuru ariko nabwo ntabwo bikunze ngira ngo barabona ko turi gukorera ndi gukora ikiganiro mu nanzi z'urugwanga niko bahita umuntu niko byakaba bimeze mu hasi mu nkiki urumva ariko ntabwo ariko byari bisanzwe no mu kibuga mbese na access baduhanye birangira dusoza sinzi niba pumi nakurikije ukuntu yatinze gutangiza imyitozo sinzi niba ari ibintu byahindutse sinzi niba wenda hari nk'abanyamakuru wenda bashobora kuba bikanze cyangwa se niba hari abafana wenda bikanze ese wenda niba hari ibintu yari yibagiwe kwigenera nabyo nabara wenda bifite kote fori hejuru kwenda ari amasomo yari bagiye kwigisha cyangwa se wenda ibyo yari bagiye kubwira abakinnyi akaba bibaye ngombwa ko yaba kuyabibereka cyangwa se yabigisha bikaba ngombwa ko dusohoka mu kibuga nyine cyabo muri rusange ariko n'ubundi umunsi umwe ntekereza ko utahindura ibintu byinshi cyane ni deribi ikinyuranyo cy'amanota 10 mu gihe ku munsi wa 24 urumva siyongayemo nka match nka 7 ubwo ni match y'ubundi teyite abareyo ndetse n'abafana ba peri ku munsi w'ejo bayiraye kuye baba bavuga ati ejo ni ibirori ni umukino bakwiye kwitegura gute mu kibuga bitega imiki ni umukino navuga ko akenshi iyo ugiye kubana uko biba bimeze umukino wateguwe buri yose ikina ireba kuri karandiriye nzakira na APR igihe kinzakira na Rayon Sport igihe navuga ko rero nk'ubundi ni ukubona ambiyansi iri hanze yaba ku bafana ku mpande zombi njya mwabonye press conference yabaye ku munsi w'ejo ishyoronge ku kipe ya APR navuga ko mbere na mbere uku gushyuha wenda ubumere hanze y'ikibuga gusanga icyase guhoraho itandukaniro rihari wenda dushobora no kuzagongana naryo mu kibuga ku munsi w'ejo ni aya manota 10 arimo ekipe ya Rayon Sport irushwa n'ikipe ya APR ni amanota menshi mu mikino 7 isigaye bari gukina ku manota 21 nibura ejo bundi bwo nabaraga mbona byasaba nka APR kugira ngo itsindwe imikino 3 mu mikino 7 kandi ntabwo iratsindwa na rimwe urumva ko kuza imikino 3 birashoboka ariko biba bigoye umunyamakuru ntabwo wahita udekara ko bitakunda ariko tubwire shampiyona twe kuza ikipe ya peri kuntu tubizi ikina atitibamo nyine mu Rwanda navuga ko ni ibintu bigoye cyane ku munsi w'ejo tuzabona ikipe ya Rayon Sport irwana no kugabanya umubare w'ingano y'amanota kuva ku 10 ijya kuri 7 kugira ngo abe 13 tuzabona ikipe ya Rayon Sport ikina idafite ikintu igwana nacyo usibye gutsinda ikipe ya APR bavuga ati niba twarabuze igikombe cya shampiyona reka twe kukibura tunatsinzwe noneho reka tukibure ariko natwe twisasire ekipe ya APR kandi bamaze igihe banayitsinda navuga ko ahanini nicyo kintu Rayon Sport izaza mu mukino irwana nacyo kuvuga ko
niture shampiyona ngo nari nari na n'ikipe ya APR tunanira ni umwumvisha n'abafana wumva ko bari kuvuga ko abati gutsinda ikipe ya APR birenda kongana no gutwara igikombe izo ni imyenye ariko n'ukwiyagararaho ni ibintu nyine umuntu azana mu buzima busanzwe bibaho ni nk'urwitwazo donc kugira ngo nawe ubone ko ibintu ujemo bifite akamaro cyase bifite impamvu mu gihe ku ikipe ya APR yo iragwa no kuza 13 iragwa no gushyira record yo ku yo kusoza champion idatsinzwe kuko itsinze Lyon Sport yabirayiki noneho kumarasa usoza champion imikino 90 idatsinzwe hakaba n'ikindi navuga noneho cyuko igomba guhagarika inshuro imaze itsindwa n'ikipe ya Lyon Sport inshuro zigera muri eshatu guteranya inye harimo no kunganya urumva ko igihe kurwanya nabo ko igihe kirageze Lyon kuri APR nabo ko igihe kirageze bagagarika zina nshuro bamaze batsimwe n'ikipe ya Lyon Sport birumvikana ugeze n'ahantu nange nagiye gukomoza Lyon Sport muri iminsi navuga ko ari imeze neza kuri derby kuko abantu bari buka finale y'icyamahoro retour kitararenze umurongo ibintu byinshi abareyo biragaragara ko kabisa muri iminsi imaze iminsi iri hejuru ya APR ariko ku munsi wejo wanabikomoje ku myitozo ya APR nabo uwo bita Clément myugariro naravuze ati niho twatwa champion ariko tudatsinzireyo ari ukuntu ibintu biba bituzuyemo neza cyangwa se ari ukuntu ibintu biba bitameze neza Shaibubu nawe n'ukara kubita gatoki ku kandi mu byukuri APR nayo yahize ati match ya kane nagira ibubi na byanze bikunze turongera natwe tubatsinde none tunatwarira na championa APR yo yiteguye tugahere nko kuri Shaibubu ni umukinyi navuga ko ari muri forme ni nayo umukinyi navuga kuzaba ari azaba uri umusta mu mukino wose ugifashe kuri side ya APR gafata na ya Lyon Sport nyuma ya Lyon Sport itakaje ruvumbu ni umusore faze umukino wa faze rabizi katawukinye hari mutubazo ngira ngo n'umutoza icyo gihe yaje yambariye bisanzwe abantu barabyibuka afite amatsiko yo gukina wa derby nta ubizi niba umwaka utaza azaguma muri kipe ya APR rero kuza mu Rwanda gukina ikipe Lyon Sport cyangwa APR ukavuda kinye derby nabyo biba bibabasha kujya muri derby ukayivamo nta kintu ukozemo nabyo ni histori zita zibagirana kuganya nka top scorer wa championa kuva muri Mutarama ku bitego bye bitanu navuga ko ni umukinnyi mwiza wo kubona muri uno mukino ndetse afite n'impamvu n'ibyo yavuga byose byakumvikana kuko turi kubibona asa nkaho yagihagaze mu mwanya wa Mbaumo akaba ari umukinnyi tubara twiteza ariko nyine kuva yava mu mvuno bana yuko nta role ni nari kujua muri ekipe wa ujye kuri Lyon Sport ukabona inone rimira kina je collective nibo barimo barakina muri rusange usibyenda Kevin nk'umukinnyi mukuru watanga itandukaniro ariko urebye Barcelone ukareba kureba abantu bakibenda bashyiramo ukareba bahaji bakarisa bakanamugiye ubona ko n'ekipe yo iri collective na kandi bundi akenshi twajyaga tubona derby yaba mu yo mu Rwanda yaba izindi izitsindwa n'umuntu sanga nyine nka umukinnyi akifata nka Suarez akarangiza Real Cristiano ugasanga niwe utanze itandukaniro navuga ko rero mu gihe none kuri ubu tudafite abakinnyi barenza ikipe ya APR avance kuri Shaibubu ariko wafatwa twarabibonye wafazwa wanamugora biri no mu bintu byagiye bigora ikipe ya APR iyo yabaga iri gorana Lyon Sport nkuko twabivuze muri no minsi maze itsindwa ikipe Lyon Sport yazaga umuntu nyine itsi ni ikipe iraha ndetse na nubwo yabaga iri favori kandi derby akenshi ya kipe abantu batizeraga mutabaraga muri derby usanga nyine iki ni kwereka yuko uko mwe mwantekerezaga naga ariko bimeze ni umukino mwiza ariko wenda ushobora kuba mwiza nyine kukwitegura no kubyuka umuntu ajya kureba ariko ni umukino nkari kubonamo ibitego byinshi par rapport y'abakinnyi cyangwa se na previous matches ukuntu n'amakipe batsindaga ya yego ngayo nguko n'ubusesenguzi bwa Olivier Ba nawe adutangariza uko uyu mukino awubona reka rero tuzasubire natwe ku munsi weje kuri Kigali Pele Stadium ari naho rero ibi birori bizabera ni ku isaha y'isaa 9 niho ruzambikanirwa ese amanota azaba arindwi Lyon Sport igamije cyangwa se azaba 13 ibyo byose tugomba kubimenya ku isaha y'isaa 11 ku munsi weje kuwa gatandatu ibihe byiza tuzasubira I Nyamirambo.